Alors, chers amis, kuri uyu munsi icyumweru cyiza kuri mwese. Nk'uko twabivuganye uyu munsi ni umunsi njye kubaririmbira indirimbo Ninde undirije umwana. Mwese muririmbire abana banyu. Au sens large ou au sens propre. Donc, uyu munsi mubwire abana banyu mubahoze. Ndabasabye rero kugira ngo mukore subscribe kugira ngo tubashe kubaririmbira zino ndirimbo z'ukunge kandi indirimbo nziza abanyarwanda mwese mwakunze ndetse n'abarundi. Ok, tutabatinde rero dutangire Ninde undirije umwana. Yoga chara chara.